imiterere y'ubutegetsi bwa Uganda ubona ari ikintu cyakora yuko ruriya rugiriko narwo rushobora kwirevora rugakuraho ubutegetsi nta butegetsi buri fragile mu Uganda gute ubutegetsi bwa Uganda buri fragile cyane ariko ahubwo ubwa Kenya buragurusha gukomera nk'icyo Uganda yakoze cyo kujya kugota ibiro by'ishyaka ritavuga rumwe na leta no kubabwira ni ishyaka ry'uriya Bobi Wine ndetse no kubabwira yuko bari gukina n'umuriro ntabwo ari uburyo bwiza bwo guhagarika atari guhangana se ubundi muri ibintu nka biriya wirinda guhangana nakubwiye ko muranegosiye nta kindi nta kamaro ko guhangana kuko ntushobora guhangana n'abantu batari yarume biraguye kuko ntuzabarasa abaturage ntuzabarasa biza babwire kandi barumva ushobora guhangana ari ingabo ku ngabo ibyo ni ibintu bisanzwe ariko abaturage batari yahume guhangana nabo gutese gute ni benshi ntimugenda n'intoki gusa n'umutwara imbunda ubona nk'uko byagenze muri Kenya hageze abagande bapfa ubona abagande nabo basara nka kuriya byagenze muri Kenya ahubwo bya bibazo birenze ku buryo abagande bashobora kubyirinda ntibibene nk'ibya Kenya bashobora kubyirinda ntihagire abantu barasa rero kubakanga gusa nta muntu wakora ibintu nka biriya byakozwe Museveni ko njya mbona nta mikino agira nk'uko ibinyamakuru byo muri Uganda bikomeje kubivuga baravuga bati icyorezo kiri muri Kenya cyamaze kwandura batariko umutekano wakajijwe mu bice bitandukanye bya Uganda ariko cyane cyane i Kampala kuri wa kabiri aho nyine bari batangije no bategura imyigaragambyo ku nteko ishinga amategeko ya Uganda so abo muri Uganda bavuga ko bigaragambye nyine nabo kuri wa kabiri bavuga ko ngo ruswa yamunze ubutegetsi bwa Museveni ari ikintu udashobora kwihanganira umuntu akibaza ngo ibyari byavuzwe na Museveni ku wa gatandatu yuko bari gukina n'umuriro kuko ubwo ndabigeranye muri Kenya aho ijambo abayobozi bavuga risa nko kubakanga ari ryo ubona rizamura cyane tansiyo y'urubyiruko bakagaragaza ubwo ko nta bwoba iri jambo rya Museveni ryo rishobora guhindura iki ntacyo ryahindura ubundi sinzi ukuntu batekereza ubundi bariya kuba karuma ntabwo babwira gutyo ndabwo ati ndabumva ati ruswa ndayumva ariko tugiye gufata ingamba izi n'izi bakafata abo bakeka bakabahana cyangwa bakanayabambura ayo mafaranga noneho urubyiruko rukagaragarirwa transparence na wundi ntabwo nubwo yuko ugiye kubarwanya ni ukubaho niyo ruswa urayishyigikiye nawe kereka iyo bavuga ati ntayihari kandi ntabwo apfa kuvuga gutyo barabizi ko ihari n'ibyo bya Bobi Wine yakoze barabizi iyi ruswa y'Uganda irazwi n'igihe Museveni ariko ikintu kivuga ukivuga ngo ibintu birandura ngo byakurikizaho Uganda ahanenshi wabifashe nka blague ariko si mu minsi nk'ibiri ishize twari tumaze tubivuga yego ntabwo ari blague ntibizana gutangaza ni ubundi bihageze ariko si ibintu byandura gute andukana na babandi babeshya ababona ishuadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si ibi gusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibe impamo hamwe na Neo Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe Neo Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe kimwe mu bintu birimo kuvugwaho cyane ku isi muri iyi minsi ni izamuka ry'ibiciro by'ibikomoka kuri petrol iyo igiciro cya esanse na mazutu kizamutse nta kindi giciro kitazamuka kuva ku rusenda kugera ku mashini zikora izindi mashini ingaruka zabyo twese ziraturya twese tuzi kurondereza amafaranga tukarondereza ibiribwa ariko ni gute tutarondereza ibicanwa nka esanse na mazutu uretse gato uri umumotari utwara abagenzi muri bus cyangwa se ufite imodoka yawe ariko ntabwo uzi X caps ni ibinini bishyirwa muri reservoir ya moto cyangwa se imodoka bigatuma inywa essence cyangwa se mazutu nke ikagira ingufu nyinshi kandi ikagabanya ibyotsi yasohoraga kubera ko ibi binini bigabanya ingano ya dioxide de carbone muri essence cyangwa muri mazutu ibita birengera ibidukikije by'umwihariko kuri moto ikinini kimwe ugishyira muri reservoir mbere yo gushyiramo essence kikagabanya 22% kuri essence moto yawe yanywaga ni ibinini biri mu moko menshi kuva kubishyirwa mu tumuto duto
kugera ku mashini za rutura zihinga n'izikora imihanda n'iziterura ibiremereye. Ni ibinini bikorwa n'ikigo cy'Abanyamerika cyitwa MPG Extreme. Hamagara 07/788-3282. Mu mujyi wa Kigali, X-Caps ziboneka mu bice bitandukanye by'umwihariko muri gare yo mu mujyi muri downtown, ahaparika bisi zijya Nyabugogo na Kimisagara. Ni hafi y'amarembo arebana na Chic ndetse no ku isoko rya Nyarugenge mu muryango wahoze ukoreramo Konka. Ubu ni bwo buryo bwiza bwo kuzigama amafaranga icyarimwe urinda n'ikinyabiziga cyawe. Reka ngusuhuze kandi ngushimire ukurikiye Ukwezi TV, ukurikiye uri mu Rwanda mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse n'abadukurikiye bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Twaganiriye ku bibazo biri muri Kenya. Ubu noneho imyigaragambyo yo kuri wa kabiri, polisi yabo yabigaragambye, bateguye kwigaragambiriza ku kibuga cy'indege, ibabwira yuko bakwiye kwitonda, ko ari ahantu hakomeye bakwiye kwirinda. Umuyobozi w'agateganyo wa polisi rero witwa Douglas Kanja yavuze ko ngo nyine mu itangazo yasohoye abigaragambya ngo batangaje ko bari gukorera imyigaragambyo ikomeye bakora mu kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Nairobi. Hanyuma rero avuga yuko ngo ari ibintu niyo ramaka babikoze bashagura n'ingorane. Ndetse mu itangazo kompanyi y'indege ya Kenya Airways nayo yashyize hanze yasabye abagenzi bafatira indege kuri Jomo Kenyatta International Airport kuri wa kabiri ko bagera ku kibuga cy'indege mbere h'amasaha ane, kubera ko biteze ko ashobora kuba impinduka, kubera ko amayero yerekeza ku kibuga cy'indege nyine ashobora kuza kuba arimo ibibazo. Ariko ntabwo turi butinde cyane kuri imyigaragambyo kuko imaze iminsi iba. Dr. Rusaravuze ati mu bihugu bishobora kwandura cyangwa se gufatwa n'iyi myigaragambyo harimo n'igihugu cya Uganda. Ukimara kubivuga ejo nagiye kubona mbona cyatangiye muri Uganda. Ndetse Museveni we yababwiye ati mu byo mukinisha ni muntu mukamuteguye imyigaragambyo bari kwita ngo ni anti-corruption cyangwa se niyo kurwanya ruswa iri muri Uganda, ariko muntu usanga ntaho bitandukaniye n'ibyo muri Kenya. Yababwiye ati mugira ibyo mukina nabyo, ati murakina n'umuriro. Hari ibikorwa bitandukanye yagiye akora, hariho gufata ibimodoka binini by'intambara akamunyuza mu mujyi Kampala kugira ngo nyine abaturage base n'abatekereza bavuge bati ashobora gukoresha imbaraga z'umurengera. Ariko kandi n'abantu barimo nka Bobi Wine uriya mudepite utavuga rumwe n'ubutegetsi nabo batangiye kwibasirwa, bakavuga rero bati uko biri kose ntibiza koroha muri Uganda. Dr. umuntu yavuga yuko muri Uganda naho imyigaragambyo bari bugira ubwoba cyangwa ni ikintu gishoboka nk'uko no muri Kenya byagenze. Birashoboka rega biriya bintu birandura, narabwiye ko bidahagarara, biriya bintu ni contagio. Mari gitangira wari uzi ko bizakomeza no muri Niger no muri Burkina Faso, ntabwo byahagaze. N'ubu muri Senegal birahari, n'ubu muri Senegal manifestation kubera uriya muperezida akiyamamaza avuga ngo naturwa zirukana abafaransa, ntabwo yirukanye. Abasenegal bari mu muhanda, abafaransa ntibagende. Nibatagenda uriya Faye aradimisiona, kandi afite witwa Sonko w'umuparanzafurikanisite cyane. Biriya rero ibintu birandura. Ibyo rero ibugande kuvuga ngo urazana kugira defile y'imodoka za gisirikare bagonga gukoresha imbaraga z'umurengera, ukoresha ziriya mbaraga ubutsinzwe gute. Yes, abaturage bagiye mu muhanda ukabarasa uba wivanye wowe. Utumye nibuka aho bavuze yuko ikosa rya mbere muri Kenya bakoze ni ukwica abantu, kuko imbaraga bari batangira rero urubyiruko zikubye kenshi bavuga bati muri abicanyi mwisha abantu. Ibyo bavugaga mbere y'ibitagenda ubu si byo bavuga. Ubu barimba cyane amaraso y'abaturage bagera kuri 50 yamenetse. Rero harya iyo wisha abantu batsinzwe mu by'ukuri, buriya umuperezida wa Kenya yaratsinzwe. Ririya jambo rya Museveni ryo kuvuga ngo murakina n'umuriro ni ukubakanga, ariko ntibibabuza kuza kandi ntabwo aza kubarasa. Ubona imiterere y'ubutegetsi bwa Uganda, ubona ari ikintu cyakora yuko ruriya rubyiruko narwo rushobora kwirevolta rugakuraho ubutegetsi.
nta butetsi buri fragile mu Uganda gute butetsi bwa Uganda buri fragile cyane ariko ahubwo ubwa Kenya buragurusha gukomera ubutetsi bavuga bati umuntu washinze imizi guhera mu cyano 1986 Uganda iri ku kirunga Uganda iri ku kirunga gute dabor ikono ko hari kintu Museveni yakoze gikomeye inzego zose zikomeye z'ubutegetsi harimo abantu bye igisirikare cyawe n'umuhungu we minisiteri irimo abana bo muri familia reka ngo uhagari kutira uvuga igisirikare ukiwe ni umusirikare niwe basirikare se ibyo bakurikira order oye iyo habaye ibyo ntawe udibikiriho ibyo ngo turabaye ufite grade nini muri Burkina Faso oya ni capitaine kandi hari abasirikare bamwumvira ha president nta kibivuze Samuel Ido yakoze coup d'état ari Sergio bije nta kibivuze habaye muri revolution nta nubwo ngo yingwi ni uyo uyo ni uyo uyo uva umbe utumye ntekereza buriya nko muri Burkina Faso capitaine Traoré abasirikare bamurusha ipeti baramwumvira cyangwa arabumvira bari abasirikare ko umusirikare atubwira ko umuntu yumvira son superior oya iyo umaze kuba president uri commander supreme eh ariko nibyo uburi umugaba w'ikirenga w'ingabo ariko nashaka kukubwira yuko ibyo ngibyo ntiwabireba iyo habaye ibintu ibyo uriya kiba nta gaciro bagifite kumwe ngo umuhungu wa Museveni bije nta kibivuze ahubwo ni nayo risk ni nayo nkubwira fragilite ya Uganda niho bihera no kuri economy niba uyu munsi affaire familiale yeah affaire familiale ni dynasty ni nawe ni ekonomi iri hasi kubera iyo kuri gusiba ari abarabyiruka bavuga ntabwo bakubeshya kuburyo nkubwo ya Uganda kugira ngo numve urwego rwa corruption buriya mu gihe Bobi Wine yatorwaga nk'umudepite ahantu yazamukiye cyane Museveni yafashe amafaranga adafite igisobanuro ayashyira ku makonte y'abadepite bari batowe aragenda yakuraho asubiza muri Uganda Revenue Authority arabwira ati ngiyewe sinshaka gufata imisoro ya leta perezida duhaye nka ruswa ngo nyirye naho n'abaturage batangiye kumukundira bati urimo uraduha ruswa ngo duceceke aragenda araritira arayabasubiza nta bintu byatangiriye urumva rero ruswa ya Uganda yo urwego iriho na perezida yo uzamuye umutwe muri Uganda aguha umwanya cyangwa akaguha ibindi bintu ku buryo uceceke ni sisiteme umutwe yakoreshaga yaguhaga konte poa y'amadolari ngara n'ibiro byawe contre poids ugaceceka rero biriya bintu ntabwo bikora buri gihe harimo abayanga harimo abushura kuya bakayanga ntabwo iba muri Afrika gusa ntimukagire ngo na Afrika irwaye Macron yahamagaye Chiani ngo amuhe 100 million de dollars Chiani arayanga wa Niger donc ama corruption zihose ariko rero Uganda muri iki gihe aho bigeze urumva nikibitera buriya nuko babona afite tandasi yo gushyiraho umuhungu we nicyo kibazo cya mbere gihari bakavuga ati ese icyo twaye iki ashyizeho umuhungu we agakora neza iyo ubu ni cya famiye niba urazi repubulika icyo bivugura kizi repubulika ni public igihugu ni public ni cya rubanda ntabwo ari cyangwa ni icy'umuntu niba yitwa repubulika ni repubulika ntabwo ari wayoma donc hano ni repubulika ku izina gusa niba repubulika ni repubulika ni na faiblesse Museveni yagize hanyuma ikonomi yaraguye kandi igihugu gifite byose gifite peteroli gifite amabuye gifite tubu ariko nk'ubu niba bahemba abadepite 50% y'umushahara wabo ça va mal reka tubere kuri cya kintu wakunze kwita ko abaturage bari determine badatinya dusubire muri Kenya mu itangazo rya polisi ya Kenya umukanja umukuru w'igipolisi hariya muri Kenya buriya wagiye hejo ubundi asimbuye umwe wa demisiyonye yibukije abigaragambye ati mu myigaragambyo yo kuri wa kabiri muzirikane ahantu hari imbibi ntarengwa zisanzwe zizwi ho ku bibuga by'indege hahantu nyine hari umutekano ubuzi ko birenteride kuhinjira uko mwiboneye bati mwigaragambye ariko muhubashye yego muhubashye kandi abo nabo icyo bashaka ni ukwerekana uburakari bwabo ni ugusabota muri make ibireka tubibuza no muri Uganda naho gukanga abaturage ugacisha Kampala mu mujyi bya Burundi ntugire icyo uvuga gusa kugira ngo abaturage bibuke ko ufite nyine pouvoir ufite power
bagutinye ibi ni ibintu bishobora gukanga umuturage ukurikije wenda kuba bongeye badetermine muri Kenya cyangwa se no muri Uganda biraguye ko iyo power izo blende zigurwa nande sabaturage ibyo ngibyo se ntibabizi hari igihe rero abayobozi ngo abaturage ntibaze ubwenge bari baturage ntibapfa kujya mu muhanda iyo jenisi nta nemwe iyo mu muhanda yonyine no muri Kenya burya ntibugire ngo niwe wonyine bariya bajyayo bafite aba bari inyuma bababwiye ibyo bari rero kumbura nkuru yabagana n'abari kuvuga bati ibi ngibi muri gukora n'ibitangazo bati niterabwoba mukomeje bati nta kintu na kimwe kishobora kutubuza kujya kwiyamamariza ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Nairobi ibyo nakubwiye se uriya we arabikora nk'akazi uriya abikora nk'akazi avuga ati kubera gutya akora gutya ariko nawe sumuki kwisuriya umuntu wese utangizwa na kakesha abari umukikuyu nawe rero arabizi bariya abana bo muri Kenya ntabwo ari bonyine ntacyo batazi urabakanya abo muri Uganda urabakanyisha amaburindi babibeze ko ari imisoro yabo iyagura nta maburindi ntabwo ari amafaranga ya Museveni yaguze ni imisoro y'abaturage dr nk'uko ibinyamakuru byo muri Uganda bikomeje kubivuga baravuga bati icyorezo kiri muri Kenya cyamaze kwigira nibura bati ariko umutekano wakajijwe mu bice bitandukanye bya Uganda ariko cyane cyane i Kampala kuri uyu wa kabiri aho nyine bari batangaje no ko bategura imyigaragambyo ku Inteko Ishinga Amategeko ya Uganda so abo muri Uganda bavuga ko bigaragambye nyine nabo kuri uyu wa kabiri bavuga ko ngo ruswa yamunze ubutegetsi bwa Museveni ari ikintu udashobora kwihanganira umuntu akibaza ngo ibyari byavuzwe na Museveni ku wa gatandatu yuko bari gukina n'umuriro kuko ubwo ndabigeranye muri Kenya aho ijambo abayobozi bavuga risa nk'uko bakanga ari ryo ubona rizamura cyane tansiyo y'urubyiruko bakagaragaza ubwo ko nta bwoba iri jambo rya Museveni ryo rishobora guhindura iki ntacyo ryahindura ubundi sinzi ukuntu batekereza ubundi bariya kuba karuma ntabwo babwira gutyo ndabwo ati ndabumva ati ruswa ndayumva ariko tugiye gufata ingamba zinizi bakafata abo bakeka bakabahana bakanayabambura ayo mafaranga noneho urubyiruko rukagaragarizwa transparence na wundi ntabwo nubwo yuko ugiye kubarwanya nuko bago niyo ruswa yashyikiye nawe kiriko bavuga ati ntayihari kandi ntabwo apfa kuvuga gutyo barabizi ko ihari nibyo bya Bobo Wine yakoze barabizi ruswa y'Uganda irazwi n'igihe Museveni ariko ari ikintu kivuga ngo ibintu birandura ngo bizakurikizaho Uganda ahanishi wabifashe nka blag ariko si mu minsi nk'ibi bishize twatumaze kubivuga yego ntabwo ari blag ntibizana gutangaza n'ubundi bihageze ariko si ibintu byandura gute ntabwo ngiye numva uburyo bikora urumva kenshi uzacunga urebe ibihugu byo muri Afurika bifite ibintu bimwe mu probleme noneho bariya bahaguruka ariko n'iwacu bimeze gutyo gutyo ugasanga habayeho kwigana bika cyane ariko icyagutangaje muri Kenya sinzi niba warabonye ziriya manifestation harimo abari bafite amapankarite yanditse ariho ifoto ya Traore yego oya ariko siho honyine nujya no kureba mu bihugu bitandukanye bya Afurika cyane cyane biba muri Sahel bakunze kwigaragambya cyangwa se kwamagana ubutegetsi buriyo bafite ibyapa biriho Traore Putin. Ni kuvuga ngo ikintu cyo kuvuga ngo dufite modele ahantu niyo haba kuri abanyafurika benshi baragifite urubyiruko ugasanga nyine umuntu ajya kwigaragambya afite ibirango bigaragaza ko akikiye Putin bivuga ngo ubwo nyine ni n'uburyo butanga mesaje yuko adashyigikiye icyo nakwita ba bandi bakorana amatsi ibihugu kuko n'ubundi usanga ibibazo byinshi ibihugu bya Afurika bigira biba atari ibyacu muri Kenya biri kubera kuri Amerika ejo bundi yakoresheje agati mu ntozi perezida William Ruto yandika kuri Twitter umva Twitter niho ku mbuga nkoranyambaga niho urubyiruko rwinshi ruri avuga ati mu izina ry'abaturage ba Kenya nihanganishije Trump n'umuryango w'abanyamerika kubera bamurashe kandi atanapfuye ariko yibagirwa 50 abanyamerika bati umunyamerika kuko wabaye igikoresho cy'abanyamerika araraswa ugutwi ukavuga atariko nyamara hano polisi yabereye cyane kwica abantu
wantigize yihanganisha n'ababyeyi bapfushije abantu nta kindi biri ko biravaho ndabize ariko ikintu kiza kirigaragara muri Afrika hari hashize iminsi hashize nk'ukwezi Lusaka bayi manifestation mu muhanda urubyiruko rwagiye mu muhanda rwo turashaka Afrika itagira imipaka nta kintu bangije nane magazi ni bana bahagaritse nane magazi lacrimogene babateye ariko rwagiye turashaka Afrika itagira imipaka irashoboka docteur birashoboka ubusozi ko AIS yashoboka ubusozi confrontation yashoboka uzukuntu byabaje ugusida ili ya confederation byabaje ugusida icyo tuma unavuye ni oni yatangiye kuyemera no kugira ngo bayifrene ariko nibishoboka no kugira ngo ntibatabacika ubusozi ifite ibazo muri iminsi Afrika irayihangayikishije ariko none yahangayikisha yagira natwe abanyafurika turacyafite ikibazo gikomeye cy'uko nyine ndavuga ibihugu bitandukanye bya Afrika ntabwo turagera ku rwego navuga ngo ibihugu bya Afrika bigaragaza mu buryo bufatika yuko bidetermine kureka kuba gukora mu nyungu za Occident ntabyo wamenya kuko nawe si ntibigeze umenya ko yagira kuriya none Occident nayo iri kurakora nka kuriya kwa Kenya gufrina cyangwa ngo Museveni avuga guhagarika manifestation y'intwaro na Occident nayo yumvaga yabihagarika kubera gufata ibihano bati dore igihugu iki n'iki n'igisubire muri ni Afrikaine n'igisubire muri CDAO ni mu gifatira ibihano bine biriya ntaho bigera urafata ibihano nk'ibyo ndaguhunga ndebe uko ubuzima bwashoboka ukundi ariko kandi noneho nkwereke yuko nawe bifatiye ntapfa isa umunsi diyawo igiye gusanya gusambuka uyu munsi uriya mu perezida wa Senegal yituma bari kubana mu Rwanda yagize hariya yagiye kwinginga bari ngo asubire umunsi diyawo yego baramu atumwanya nyine baramwangira ntibishoboka ndumva nubwo ntazi uko batekereza ibi bintu biri kuba nk'imyigaragambyo mu bihugu umuntu yavuga ko ari igiko ari ikintu gishobora kuba cyahangayikishwa ibihugu byo muri Occident cyangwa ni ibintu bafata nk'aho bitabareba biri kure mu bihugu bya Afrika ahantu hatari iwabo bariya Occident nuvuga ngo nk'uwa Amerika imyigaragambyo yo muri Kenya cyangwa yo muri Uganda hari cyabahangayikisha cyane kubera ni ibintu batamenyereye kandi noneho bafite reference ya Sahel bavuga ati biriya bihugu nabyo byagenda birabahangayikisha rwose ntabwo Kenya Amerika imaze kuyifata pe nk'uko yayifashije uti iziranga zo muri Kenya zigiye muri Haiti hagomba kugendiza abanyamerika ntabwo hagombye kuzigendiza Kenya ariko bohirije Kenya rero ubundi abanyamerika abanyafurika bakibaza impamvu kubera icyo abana b'abakenya bajya gupfira muri Haiti Amerika ntabasore igira babifite ntabwo bagomba gupfa ababone bagomba gupfa ibyo rero barabibona la jeunesse africaine irabibona nibyo navuga ko no mu byabarakaje no kohereza abapolisi b'abanyakenya muri Haiti bati bamwe basize bari kutwica niko abandi bavuga ku mbuga nkoranyambaga bamwe basize bari kutwica abandi bajyanye kwica no kwica muri Haiti sasa hariya ni ugukorera Kenya William utakorera Kenya gusumba akorera abanyakenya akorera Amerika gusumba akorera Kenya umuntu yavuga ko Ruto icyemezo azafata numero azagendera ku byifuzo by'abanyamerika cyangwa azabona yuko wenda yazaba paralyze ya demission muri Amerika uko ntibigenza buriya igituma atara demission Amerika ntiramubwira ntiramwemerera ni nka kuriya kwa Zelensky nibabona buriya barashakisha buri gihe bahora bashakisha ikintu cyabikanwa nibabona bitinze gutya bazamubwira demission kuko igihugu gishobora kuba paralyze none se nk'uba hagaritse ikibuga n'amafaranga kiza buri munsi ariko urumva byatangiye niba Kenya Airways itangira ikavuga iti abantu bakeneye kugenda bafite amatike y'indege bagomba guca kuri Jomo Kenyatta International Airport muze amasaha ane mbere ya check-in ni ukuvuga ko umuntu waba afite indi obusiyo ejo yo guca ahandi yahaca yakumva ko atari obusiyo nziza guca
muri Kenya so rwa rero nubundi serivisi nyinshi za kubaparalize muri Kenya ikibuga kineki tre fragile ikibuga kindege kiroroshye cyane gusabota cyane ariko ndisubikutereye rimwe byarangiye w'indege nishobora guhantu hari uyu none ko amarenga yaciwe na numukuru wa polisi muri Uganda na ko muri Kenya ari ukugaragaza ko bashobora kuza gukoresha imbaraga z'umurengera baramutse bazikoresheje mu gihe n'ubundi urubyiruko rwahagurukijwe nuko imbaraga z'umurengera zakoreshejwe hakitagafa amarenga 50 aribyo bakomeje gucyurira perezida William Ruto bakoresheje n'imbaraga ku kibuga cy'indege hakagira abandi bapfa byagenda gute bariya ntabwo ubishe ukabije harize intervention utaza ivirindi ntabwo babyiba nabwo babyibuka biragwe kwica abantu batari yarume biragwe namahangira igihe cya Burkina Faso cyangwa cya Mali abaturage baragiye batwika ambasade ya France hari opération sable amasirikare mu bine bya France kubatarashe numwe biragwe kugira ngo ujye kurasa abantu batari yarume kandi deja bari ya 50 bapfuye bari bicuze bafite ikibazo bajya kwica abandi se uriya none naho wabwira umupolisi ngo arase ntashobora gutabarasa umuntu avuga ko amaherezo y'ibi bintu nk'uko turi kuvuga muri Uganda umuntu avuga ko ari ibintu bizagera mu bihugu byinshi bya Afurika bishobora kugera nk'uko wavuze mu Burundi cyangwa ni ibintu bizagera no muri Uganda no muri Kenya bikarangira bikava mu nzira bishobora gukomeza uribuka bariya bahungu ba manifesta muri Kenya none ko harimo abafite amadarapo y'Ubugande n'abafite amadarapo y'Uburundi ni message abatanga igihugu byavuye ko bikifashemo nk'Uburundi bamenye ko babyifatamo ntibibe hakiri kare cyubakize Uburundi sizi icyo ari cyo ariko bashobora kumenya ko babyifatamo bakagira sondaje bakamenya icyo babakiza hanyuma bakabitanga ariko undi batabitanze bose birashoboka so hari rero n'abantu badukurikiye bari muri ibyo bihugu hari abari muri Uganda hari abari mu Burundi hari abari muri Kenya hari abari muri Congo abantu bari muri kano karere namwe muraduha ibitekerezo muratubwira uko mubyumva n'uko mubitekereza hanyuma dukomeze kuganira ariko nanone nyine dukomeza kwita cyane kuri impact kuri influence bifite ku mugabane wacu wa Afurika ndetse ariko tunaganira ubundi docteur ibintu byarangira ni iki cyakorwa ngo aho kugira ngo bikemurwe n'imyigaragambyo ibintu bigende neza mw'ibyo bihugu bitabaye ngombwa yuko hari imyigaragambyo hakorwa iki ni ibintu byoroshye cyane no gutega ugutwi abo bantu umuntu wamuteze ugutwi cyane umwana ashakiye none ukamubwira ingamba ikibazo wakibonye se suppose ko utarukize ko gihari ubizi ariko se suppose ko utabizi uri kubona uko bereke uko bya iyo babikubwiye gukya barana unano se tugire gute bakakwereka solution mu kadiskite nta kindi umuntu wamuteze gutwe se yajya mu muhanda ashaka iki ninde se wishimijwe no kujya mu muhanda niyo ndi ushimijwe no kuhura na gaze ya climogen ninde ushimijwe no kura na probability yo kuba yaraswa ko hari n'abapfa kubera kunigana kwiruka gusa ama ikikuru ubatega ugutwi ukumva ikibazo bafite mukumvikana ngo icyo kibazo cyakemuka niba kugira ati kanaka bigeza hana na demission ukamukuraho ikibazo kirihe maze uti ngo yaratubangamiye tugira buke akajya nk'uko nk'icyo Uganda yakoze cyo kujya kugota ibiro by'ishyaka ritavuga rumwe na leta no kubabwira n'ishyaka ry'irya ry'ubya Bobi Wine ndetse no kubabwira yuko bari gukina n'umuriro ntabwo ari uburyo bwiza bwo guhagarika yumva atari guhangana se ubundi muri ibintu nka biriya wirinda guhangana nakubwiye ko muranegosiye nta kindi nta kamaro guhangana kuko ntushobora guhangana n'abantu batari yarume biraguye kuko ntuzabarasa abaturage ntuzabarasa byiza babwire kandi barumva ushobora guhangana ari ingabo ku ngabo ibyo ni ibintu bisanzwe ariko abaturage batari yahume guhangana nabo gutese gute ni benshi ntumugenda n'intoki gusa
n'umutware imbunda ubona nko kongo byagenze muri Kenya hageze abagande bapfa ubona abagande nabo basara nka kuriya byagenze muri Kenya oho ahubwo bya bibazo birenze ku buryo abagande bashobora kubyinda ntibibene nk'ibya Kenya bashobora kubyinda ntihagira abantu barasa n'ano kubakande gusa ntabwo nakora ibintu nka bira byakozwe Museveni konja mbona nta mikino agira aha imikino arayigira ntabwo yabarasa ntabwo yabarasa kuko narwiya muri ntibimuguye neza kandi Museveni ntiyagenda wenyine yajyana n'umuhungu we oya Museveni bagiye Uganda haba bimwe bitanga no gukubura kubera ko mu gisirikare mu nzego zose muri guverinoma hehe harimo bene wabo wa Museveni na bene wabo w'umugore we buzuyemo ibyo sivuze iki ibereye bene wabo niwe banze kwirukana abo bene wabo ibyo sivuze iki nta mwene wanyu muri politiki kandi uwo mwene wabirukanye abaturage baramukunda ntabwo bita ku by'amasano ibyo ntacyo bivuze rwose wariya bitongo niwe nakurusha gusanga batanumvikana bagirana utuntu tw'amashyari byose ubona ko n'ibijyanye n'igisirikare umuhungu we bavuga ko abantu benshi badasobanukirwa ibyo baba bakina abandi bati ntabwo amushyigikiye kuko ibintu ajyaga agenda akora byagendaga bituma abantu benshi bibaza ibyarimo byo gukira nyine byo kumugira umuyobozi ukayisha akamukuraho ejo akamuvana mu gisirikare gutyo abandi batari kumutegura akazaba perezida muri 2026 aho ngira ngo Uganda wabwa ni kuba bitegura n'amatora mu gihe kiri imbere Uganda buri fragile cyane Uganda buri fragile nakubwiye Uganda buri fragile cyane ariko kuko na ekonomi yabwo iri kwiragwa hasi kandi buriya iyo ekonomi iguye hasi na politiki birajyana ekonomi na politiki ni impanga kimwe kitagenda n'ikindi n'ikigenda umuturage ushonje ntabwo upfa biragoye biragoye so ngari nkuko rero reka dusoreze ikiganiro ahangaha reka dushimire abakurikiye ikiganiro reka mwese tubifurize kugira ibihe byiza twifuza kunagerwa n'ibyo murimo tunashimira by'umwihariko Dr. Rusaba agirishya ku mwanya we ndetse no ku bitekerezo adusangije Dr. Wakoze kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura Ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi ku bashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mari abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kira Bob France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kira Bob France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kira Bob France ton plus beau cadeau.